Muraho, uyu munsi tugiye kureba uburyo wagira amabere meza, amabanga yatuma ugira amabere meza. Mbanje kubifuriza ikaze no kugubwa neza mu bihe murimo mwese munteze amatwi, mukaba mwahisemo kumva kino kiganiro kuri Sharif TV. Ndabashimiye. Njye muvugana nitwa Sinamiyo. Ikiganiro ni ba mu buzima wishimira. Hitamo ubuzima wishimira. Bivuge ko mu buzima twishimira twe tuba tugomba kuba uko dushaka. Kuba uko ushaka ni uburyo uhindura ibintu wicuzaga, cyangwa ukihindura intenge zawe, ugahindura intenge zawe, ugakomeza ukubaho uko wishakira, wowe uko wowe wishakira. Hitamo ko uri. Ibanga ryo kugira amabere niyo topic. Ibanga ryo kugira amabere meza. Ubundi muri rusange muhora mwumva ngo abantu bakujije amabere, ngo abantu bafite amabere mabi, ngo ariya ntiyankurura, ngo ariya ntiyagira ute. Ariko ngiye kubabwira ibanga ryo kugira amabere meza. Niba uri umukobwa cyangwa ukaba uri umugore, nyegera, time ni yawe. Niba uri umukobwa, biraba icyitonderwa cyane kurenza abagore. Bivuge ko rero ndi kugusaba gutega amatwi kugira tugendane 100%. Ntihagire ikikwisoba cyangwa icyo utaruka. Niba ari ubwa mbere uje kuri uyu murongo, kuri ino YouTube channel yacu, kanda subscribe. Niba wari usanzwe uhari, reba ahari akaganza kazamuye ukande like. Dukomeze. Ababikoze ndabashimira. Ibanga ryo kugira amabere meza. Ubundi amabere kuki aza kuri bamwe akaba meza, abandi akaba mabi, abandi ntabashamaje, abandi akabashamaje, abandi abagabo bakayifuza, abandi ntibayifuze. Ushobora kwibaza ni iyihe mpamvu? Ubundi ihindagurika ry'amabere rishobora guterwa n'imyaka ufite. Bivuge ko umuntu ufite imyaka 15 n'umuntu ufite 20, amabere yabo rwose ntabwo aba ameze kimwe. Nk'uko tubibonye, ihindagurika ry'amabere rishobora guterwa n'imyaka ufite. Ushobora kuba ufite imyaka 18 n'umuntu ufite imyaka 34. Mwese nta n'umwe wabyaye, amabere abatandukanye. Bivuge ko ikindi cya kabiri gishobora gutuma amabere yanyu atandukanya ni uburyo imirimo mukora. Imirimo ukora ishobora gutuma amabere yawe atandukana n'ay'undi kandi mufite imyaka ingana. Ushobora kwibaza ngo bigenda gute? Ukibaza niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Ariko icyo nzi cyo ukuri guhari ni uko bishoboka rwose. Icya kabiri gishobora gutuma amabere yawe ahinduka ni ukubyara, cyangwa se kwibaruka muri rusange, kugira umwana. Bivuge ko iyo utwite hari imisemburo ivuburamo amareglande, amabere agatangira kuzamo amashereka. Bivuge ko amabere ari mu mashereka cyangwa y'umugore utwite cyangwa y'umukobwa utwite, ntabwo aya mabere aba ahuye n'ay'umwana ufite 18 udatwite. Ikindi cya gatatu ni genetike. Genetike ni uburyo bw'imihererekane y'abantu n'imiterere. Bivuge ko mama washobora kuba afite amabere meza, nawe akayaguhereza uri umukobwa, akazabyara umukobwa nawe akazagira amabere meza. Tante wawe ashobora kuba afite amabere meza, yakubyara nawe ukazagira amabere meza. Bityo rero amabere meza ashobora guterwa n'ibyo bintu bitatu. Reka tubisubiremo. Icya mbere,
icya mbere ni imyaka ufite. Imihindagurike y'amabere meza ishobora guterwa n'ibyo bintu bitatu. Icya mbere ni imihindagurike y'imyaka cyangwa kuba utwite, imihindagurike y'umubiri, cyangwa kuba genetics, abakubyara, abantu ukomokaho. Rero muri ibyo bintu bigatuma hari abakomoka ku bantu bafite amabere mabi, bityo nabo bakazagira amabere mabi. Cyangwa nawe ukaba ufite amabere meza ariko ukaba ushaka kuzayongera akaba meza cyane, akagira ubwiza butagira ingano. Nkurikira wumve ikiganiro. Ese ni gute twabikora tukongerera amabere yacu yaba ari mabi tukayagira meza, ndetse yaba ari na meza tukayongerera ubwiza butagira ingano, ku buryo uyabonye wese ayatangarira ndetse akayakunda? Ubundi amabere agaragara neza cyangwa se ari mu bice bikurura abagabo cyane. Abakobwa benshi murabizi, amabere ari mu bice bikurura abagabo cyane. Amabere kubera gukurura abagabo afite ubushobozi bwo guhita astimulating umugabo, cyangwa se umugabo ashobora kuyabona agahita agira ku kwifuza kandi atigeze anabiteganya muri uwo munsi. Ushobora kwibaza ikibitera. Ikibitera ni uko amabere yawe yari meza amuzamurira ibyiyumviro, yamuzamurira ibyiyumviro agatangira kugutekerezaho cyane, akareka ibindi bintu yari arimo. Mu mutwe we bigahita byicanga, bigatuma atangira kukwaka nimero ariko atari cyo cyari kimugenza, bigatuma atangira kukuvugisha neza ariko atari ko byaba bimugenze. Niyo mpamvu rero nkawe, wowe unkurikiye, wowe uri kunyumva, niba ushaka kugira amabere meza, nyumva neza witonze, gira amabere meza wifuza. Kuri ino ngingo nubwo tudakunze kuyihuzaho na benshi, ariko dore ibyo abenshi bahurizaho. Abenshi bahuriza ko ku bintu bitanu, kandi ibyo bitanu ni iby'ingenzi. Niba ufite amabere mabi cyangwa ukaba ufite amabere atameze kimwe, hari n'uburyo usanga hari amabere atandukanye, ugasanga rimwe ni rinini irindi ni rito, cyangwa ugasanga imoko zirazamutse cyane kandi utashyuwe, cyangwa se utari kwifuza imibonano. Bivuge ko rero kugira ugire amabere meza ugiye kwita kuri bino bintu bitanu, ari byo tugiye gukurikiza muri kino kiganiro. Bigusaba gutega amatwi neza kugira ngo ntihagire umuntu ubusanya. Ikintu cya mbere kugira ugire amabere meza, niba amabere yawe ariho inkovu, ushobora kujya uyasiga umuneke. Twumvikane tugendane. Umuneke, buriya umuneke ni urubuto rwiza rugarura uruhu neza, ku buryo ufasha amabere kongera agahagarara. Amabere akongera agahagarara iyo usigaho. Mu buryo bwo gusiga umuneke ku mabere, ugomba kubikora mu buryo bwa push up, cyangwa se ugafata ikiganza cyawe ugahera hasi usa nk'uzamura. Bivuge ko niba uri kubyumva neza, manuka ikiganza cyawe gicikatisha ibere usa nk'uzamura. Niba uri gusiga amabere umuneke, sa nk'uzamura. Nurangiza kubizamura ubona ko ryose ryaseushwe, cyangwa se ryose ko warisize umuneke, tegereza nk'iminota 5 cyangwa 8, ariko bibaye byiza wakoresha iminota 10. Ubwo ni ugutegereza iminota 10. Warangiza wajya kuyakaraba cyangwa se wajya gukuraho iyo mineke, ugakoresha utuzi dushyushye. Utuzi dushyushye tw'akazuyazi, ariko amazi atari kokera cyane, ku buryo ukoze
unyuzamo agatambaro witonze, ugacisha hasi uzamura, ugacisha hasi uzamura. Ibyo bintu iyo ubikoze inshuro nyinshi bituma amabere yawe ahagarara akaba meza cyane, ku buryo ki buri mugabo wese uyabonye cyangwa umuhungu ushobora kumugusha ku buryo ahita akwifuza. Ikindi cya kabiri ni inanasi. Inanasi uburyo ikoreshwamo, ufata amazi y'inanasi ukamanza ukayatogosa cyangwa se ukamanza ukayabiza, yamara kubira ugategereza akaba akazuyazi, yamara kuba akazuyazi nabwo ukayasiga ku mabere no ku gatuza. Ukabikora muri buno buryo, naho ugafata agatambaro ukagashyira mu mazi y'inanasi, ubundi ukajya uhanagura amabere neza uhereye munsi uzamura, nta guhera hasi hejuru umanura, ahubwo uhera munsi uzamura, uhera munsi uzamura, uhera munsi uzamura. Ikindi cya gatatu ni uburyo bworoshye bw'amapera cyangwa se guava. Ni uburyo ufata ipera ryawe ukarisya, ukarisekura, warangiza kuyisekura ukaribiza. Iyo rirangije kubira ufata imbuto ukazikuramo, ari amazi y'ipera, yumva neza, ari amazi y'ipera ukayahanaguza nk'uko nakubwiye. Ufata agatambaro ukajya uyahanagura, amabere yawe arazamuka kandi akongera ubwiza butagira ingano, bivuge ko ahita ahagarara neza. Ushobora kuba ufite amabere yawe atangiye kugwaho cyangwa kubera kwambara ibisutiye nabi akaba yaratangiye kwangirika, ariko ahita ahaguruka neza cyane. Ikindi cya kane ni uburyo bwa siporo. Siporo, iyo babwiye siporo ni ubuzima, nta kindi baba bashatse kuvuga. Ni ukuvuga ko siporo idufasha mu ngeri nyinshi. Siporo, iyo umuntu akora siporo yo kwirukanka, yarangiza umukobwa agapfukama agashyira amavi hasi, agasa nk'utera push up. Bivuge ko ufata amavi ugasa nk'urambura neza ugatera push up, amavi yawe apfukamye kugira bitazakurushya. Iyo uteye push up, imitsi y'amasozi, kubera ko amabere akenshi akozwe mu mitsi, zawe zirongera zikipa akongera akamera neza. Iyo amaze kuzamuka, amabere yawe ugira amabere meza atagira ingano. Ikintu cya nyuma ari nacyo turatindaho cya nyuma ni uburyo bw'imirire. Imirire yawe byibuze iyo uri gushaka kugira amabere meza, ugerageza kurya imbuto. Nyuma ya buri kurya ukarya nk'imbuto ya kokombure. Kokombure ukayirya rwose, ukajya urya niyo warya agaheke kamwe cyangwa se niyo warumaho rimwe, ariko mbere y'uko buri gihe umaze kurya. Iyo buri gihe umaze kurya, ibyo bintu bizagufasha kugira amabere meza rwose. Ngiye kubabwira n'ibintu wakwirinda. Ni ibiki wakwirinda byangiza amabere? Ni ibiki wakwirinda?